Hello, ndabasuhuje cyane, nizere ko mumeze neza, aho muri hose, nanjye meze neza. N'abatameze neza namwe kandi ndabihanganishije cyane mukomere. Murakaza abantu bageze hano bwa mbere, murakaza neza, murisanga, kandi n'abantu muhasanzwe namwe mbahaye ikaze, murakoze, murakoze cyane gukomeza kudukurikira, muri abantu b'ingenzi cyane. Niba utarakora subscribe, ndagusaba kubanza kuyikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Nk'uko bisanzwe nitwa Nyampinga Marie, ni umuforomokazi. Nagarutse rero ngo twongere tuganire ku buzima bw'umwana. Hari ikibazo abakunzi banjye bamaze iminsi bambaza kijyanye no konsa umwana no kuba wamukamira ukamusigira amashereka. Tugiye kuganira ku mashereka, uburyo wayakama n'uburyo wayasiga n'uburyo wayabungabunga igihe wayakamye, kugira ngo akomeze agirire akamaro umwana kandi ye kumuteza ibibazo. Nibyo tugiye kugarukaho. Ubundi umubyeyi yakagombye konsa umwana amezi atandatu nta kindi kintu amuvangiye kitari amashereka, ukamwonsa amezi atandatu. Byakabaye na byiza umaze ayo mezi atandatu wicaranye n'umwana mu rugo, umwonsa igihe cyose ashakiye konka, cyangwa wagera n'ahantu ugiye ukamujyana ku buryo igihe cyose ashakiye konka umwonsa, bityo akakura neza akagira ubuzima bwiza. Ariko imibereho yo muri iyi minsi ntabwo ikunda ko umubyeyi agumana n'umwana kugeza ku mezi atandatu, ubundi umwana yakabaye asigara cyangwa atandukana na nyina ku mezi byibuze atandatu, yaratangiye gufata imfashabere, ariko nabwo umubyeyi akaba muri hafi ku buryo nashaka konka ari bwonko, kubera ko nta kintu na kimwe kibaho gisimbura amashereka ku buzima bw'umwana. Amashereka ni ingenzi, amashereka ntahenze, afite igiciro gitoya, kandi nta nubwo afite igiciro ni ubuntu, yabonera ubuntu, kandi afite akamaro gakomeye cyane kurusha ikindi kiribwa cyose umwana yarya. Hanyuma rero kubera yuko ubuzima bwacu butatwemerera kugumana n'abana, bikaba ngombwa ko umuntu amusiga, hari igihe wibaza ikintu wamuha cyangwa se uzamuha kigasimbura amashereka ukakibura. Ngewe nk'umuntu ukugira inama, ubishoboye wakomeza ukamuha amashereka, nubwo wenda wayakama ukayamusigira, biraruta kumuha amata. Amashereka aruta amata mu ngingo izo arizo zose cyangwa se mu buryo ubwo aribwo bwose, amashereka aruta amata nta n'amahuriro. Hanyuma rero buriya kugira ngo ukomeze guha umwana amashereka, ni uko uzayakama nyine ukayamusigira. Ushobora kuyakama bitewe n'igihe ubonekera cyangwa se akazi kawe amasaha yako gafite. Ushobora kuvuga uti nzafata isaha yo konsa nyimarane n'umwana, ngo ndi kugendera ku bantu bakora mu Rwanda uko umubyeyi aba afite isaha yo konsa kugeza byibuze umwana agize umwaka. Hanyuma ukavuga uti nge nzajya mfata isaha yo konsa mbanze munse, hanyuma nze kujya ku kazi yonse bihagije muri iyo saha. Cyangwa se ukanavuga uti nge nzajya ntaha mbere y'abandi nze munse, noneho muri iyo saha ya nyuma yo gusoza akazi nze munse mumerezeho na nijoro. Ushobora kandi no kuvuga uti wenda muri pause nzajya njye muri pause musange mu rugo munse nta kibazo, cyangwa se ugasanga unakorera kure ku buryo ibyo bintu byose mvuze bitari bukunde. Rero uburyo bwo gukama amashereka n'uburyo bwo kuyasiga nibwo nicyo gisubizo cyaba gihari ku muntu usiga umwana. Ubundi itegeko ryo ryateganyaga ko umuntu azajya afata akanya gatoya hagati mu masaha y'akazi akanyaruka konsa umwana akagaruka mu kazi, ntabwo yari isaha yo gufatira isaha icyarimwe uze kuyifatira rimwe, byari ahubwo uburyo bwo guha umubyeyi akanya ko konsa. Niyo mpamvu abantu mubishoboye mwajya mujyana n'abana ku kazi bakaba bari hafi yanyu, mukajyana n'umuntu ubarera bakaba bari hafi yanyu, noneho mukajya mubonsa mu buryo buboroheye. Ariko niba ibyo bintu byose bidakunda, udashobora kumujyana ku kazi akaba ari na kure, udashobora kumusanga mu rugo, ibyiza ni uko wajya umukamira amashereka
ukayamusigira kugira ngo rero umuntu akama amashereka hari ibintu agomba kuba yujuje icya mbere ugomba kuba ufite igikoresho kiri bugufashe kuyakama hari udukoresho twabugenewe twatirire dukama amashereka ntabwo ushobora kuyakamisha intoki ngo aze ubone amashereka ahagije ari butunga umwana birasaba rero kuzashaka ako gakoresho katirire ukakagura noneho ukajya ugakamisha tirere ziri mu moko abiri hari iri manuel hakaba n'iri electric cyangwa se navuga iri automatique ushyira ku ibere amashereka akaza cyangwa se iri manuel uri buyishyire ku ibere ugakoresha amaboko ugakama izo rero zitandukanye bitewe n'ubushobozi umuntu afite wowe uzagenda uyigure hanyuma bakwereke ukuntu uyikoresha ujye uyikoresha ukamira umwana wawe icyo ni icya mbere niba udafite tirire igitekerezo cyo gukama uragikora mu bitekerezo byawe kuko ntabwo wakamisha intoki ngo uzabone amashereka ahagije yatunga umwana ahubwo bishobora kukuviramo kubabara amabere noneho na ya mashereka yonkaga ubonetse akayabura donc ikintu cya mbere ugomba kuba wujuje ni ukuba ufite igikoresho kizagufasha gukama amashereka donc niya tirire igomba kuba ihari ariko ntabwo tirire zihenda ushobora kuyigura rwose ukayiteganya mu bintu uteganya mu gihe uri kwitegura umwana cyangwa se witegura kumusiga igihe mu kazi wayigura ntabwo zihenda hanyuma ikindi cya kabiri ni ukuba ufite amabibero menshi ugomba kuba ufite bibero nyinshi ku buryo amashereka umwana azanywa atazayasubiraho niba uvuze ngo iyi saha aranyweye arayanyweye wenda arayashigaje ntabwo uri bwongere kuyabika ngo aze kongera kuyanywa nyuma ahubwo ugomba kugenda ushyira mu mabibero atandukanye mililitiro zingana kugira ngo aze kuyanywa ashiremo cyangwa se bahite banayabika banayibika iyo bibero hanyuma baze gufata indi ntabwo amashereka umwana anywaho ngo bayatereke aze kongera kuyanywaho turabigarukaho tuvuga ku bijyanye n'uburyo bwo kuyitaho bibero rero zigomba kuba ari nyinshi bitewe n'amasaha umwana azamara ubundi umwana agomba yakagombye konka byibuze buri masaha abiri ariko hari igihe usanga umwana anayarengeje buri saha akaba yanywa akayarenza rero wowe uzajya ushyira amashereka muri bibero nyinshi ugura rero umubare wa bibero ungana n'umubare w'amasaha uri bumare utari kumwe n'umwana ugura rero bibero nyinshi no kugira ngo cya gihe wazogeje zigire umwanya uhagije wo kumuka ugifite n'izindi zo gukoresha umuntu rero usiga amashereka agomba kugira bibero nyinshi kurusha wa muntu usiga amata hanyuma ikindi cya gatatu ugomba nyine kuba ufite amashereka ibyo bintu bikorwa n'umuntu ufite amashereka menshi hari umuntu usanga nyine afite amashereka makeya n'umwana amwonka akamuhumuza ntamuhaze umuntu ukama ni umuntu umwana yonka agasigaza amashereka ugomba rero kuba ufite amashereka menshi ahagije kandi ukaba ufite n'uburyo bwo kwirinda kuyagabanya kwa yazagabanuka bitewe n'impamvu nyine zitandukanye zishobora gutuma amashereka agabanuka umuntu uri ukamira umwana agomba guhora afite amashereka kugira ngo abone ayo yonse umwana abone nayo akama wa muntu rero ufite amashereka makeya n'ubundi ubona amashereka ahendahenda igitekerezo cyo gukama ntabwo cyazagera ku ntego ibyo rero ni ibintu by'ingenzi ugomba kuba wujuje igihe ukamira cyangwa se ushaka gukamira umwana hanyuma uburyo bwiza bwo gukama igihe cyiza cyo gukama ni igihe warangije konsa kuvuga ngo wowe niba ukama ugasiga umwana wenda reka mfate urugero ugasiga umwana saa tatu wakagombye konsa umwana saa mbiri zikagera atakiri ku ibere ukamwonsa akava ku ibere hanyuma ukanywa ukaza gukama habura igihe gitoya ngo ujye mu kazi cyangwa se ugende nyine utandukane n'umwana hanyuma icyo gihe uzabona amashereka ahagije ikindi ni uko umwana ibere wumva uri bukame bya bere uba wumva nyine ntabwo amabere y'umuntu agira amashereka angana hari ibere uba wumva rifite amashereka menshi ni ryo ugomba gukama hanyuma rero ugaha umwana irindi ubona utagomba gukama wowe ubwawe uri bukame urareba amabere bitewe n'iryo umwana yonse ukareba
ibere ririmo amashereka menshi ukamuhira ririmo amashereka make none urya ririmo menshi ndiryo hera ukama narya ririmo make umwana yari yonsa aheruka konka nyine naryo rarikama ariko ugahera kuri rya rindi wizeye ko ririmo amashereka menshi hanyuma rero iyo ukama ushyira mililitiro z'amashereka muri bibero ukayipfundikira ntabwo ari ngombwa kuzuza bibero ngo bagende basukaho oya ugomba gushyira muri bibero nyinshi nabikubwiye hanyuma ukagenda ushyiramo amashereka makeya zikaba ari nyinshi zirimo amashereka angana ku buryo nana yanywa akayamara bibero bari buyitereka hariya bagafata indi ariko bitari buzane ya risque y'umwanda yo gufata ngo iyo umwana amaze kunywesha bongere basukemo bongere bayipfundikire bongere bamuhe kandi izo bibero uzajya ubari wowe uzitunganyiriza uzikorera isuku ubu bizi neza ko zisukuye kugira ngo utazagira ibibazo by'umwanda kuko iyo hajemo umwanda umwana ararwaragurika akaba yagira indwara ziturutse ku mwanda kubera yuko atagira isuku ihagije rero ugomba kuzisukurira ndaza kubwira ukuntu zisukura ariko ni wowe umubyeyi ugomba kubyikorera kugira ngo twizere ko byagenze neza hanyuma rero iyo umaze gukama amashereka wayashyize mu mabibero iyo ufite firigo uyashyira muri firigo umuntu ufite firigo biroroshye uyashyira muri firigo buriya amashereka ashobora kumara muri firigo umwaka igihe ufite ubukonje buri munsi ya degree celsius 5 ushobora kuyaterekamo rwose akazamara mu mwaka atarabegisipiri cyangwa se atarapfa ukaba ushobora kuyaha umwana igihe cyose bivuze ngo iyo ufite firigo biba byoroshye uburyo bwo kuyabungabunga nta kibazo agira na kimwe ariko iyo udafite firigo nabwo ushobora kuyabungabunga bigakunda amashereka ntabwo arenza amasaha 8 atari muri firigo kandi nabwo akaba ari mu bushyuhe butari hejuru cyane rero ngiye kugira ngo inama nkugirira kugira ngo uzabe wizeye ko atari mu bushyuhe butari hejuru cyane uzahise ufata amazi asanzwe akonje twa tubibero twose uduterekemo kugira ngo uduterekemo neza rero uzadufata udushyire mu kantu ushobora kudushyira mu kadobo cyangwa ukadushyira mu gasorori mu kantu nyine noneho ka kantu kaba ari gutereka mu mazi kugira ngo ya mazi ataza guhura na za bibero hanyuma ukayareka akaba ari muri temperature iri kuru cyangwa se itari hejuru itari no hasi uyagumisha muri ayo mazi noneho ukayatereka ahantu atari bukomakomwe cyangwa se atari bumeneke cyangwa atari buhungabanywe akaba ari ahantu hamwe noneho wa muntu ugiye guha umwana aragenda agateruramo akabibero kamwe akagatereka mu mazi ashyushye noneho ya mashereka akaba akazuyazi akabona kuyamo iyo rero ari muri firigo umuntu ugiye kuyaha umwana aragenda akayakura muri firigo ngo nyine twa tubibero uba wagiye ukadutereka muri firigo aragenda akayakura muri firigo akayatereka mu mazi y'akazuyazi kugira ngo ashyuhe noneho abona uko ayaha umwana ntabwo bamuha ibintu bikonje bishobora kumutera ibibazo mu buhumekero hanyuma rero uburyo bwiza ubwo ni ngo niba umwana uyamuhaye akayamara ushobora gutereka bibero ku ruhande ugafata indi ukamwongera kugeza igihe ahaze hanyuma iyo uyamuhaye ntayamare ntabwo yasubiza muri firigo cyangwa ngo yasubize ahandi ayandi ateretse ahubwo uyashyira ku ruhande uzashake akadobo uzajya ushyiramo amabibero yakoreshejwe uruvuga ngo icyo gihe azajya nubwo ataba yamaze muzajya muhita mumenya ko mwayagasipiye mwakoresheje urugero mwayarengeje nyine ayo mwari gushyiramo hanyuma ayashyire mu kadobo kajyamo ibintu byakoreshejwe kugira ngo mutaza kuyavanga umwana akaza kuba yakongera akayanywa kandi wenda yagiyemo imyanda ubwo rero uko umwana yongeye gukenera konka urongera ukamuha gutyo gutyo noneho umubyeyi iyo umubyeyi nyine atashye agiye guhura n'umwana ya mashereka mwashyize muri firigo cyangwa se mwari mwakamye atarashira ntabwo ukomeza kuyamuha ahubwo umushyira ku ibere kubera ko ibere nyine riba rihari ntabwo ari ngombwa ko mukomeza kumuha amashereka mwakamye amashereka rero buriya ntabwo arenze amasaha 8 niba ubona harimo intera y'amasaha 8 ntabwo
ari byiza ko wayarenza ubwo nyine uzashaka ubundi buryo. Ariko niba amasaha 8 atagera ushobora gusigira umwana rwose amashereka ntatakaza amahirwe yo konka gakomeza konka bikwiriye. Noneho rero umuntu wonsa akanakama ukuntu agomba kwitwara kugira ngo amashereka atagabanuka, ikintu ugomba gukora ni ukunywa cyane. Ugomba kunywa cyane kandi ku buryo uzagera ukumva nyine ko ibintu umubiri wawe uri hydrate bihagije, ufite amazi ahagije. Ugomba rero kunywa cyane kandi ukibanda ku byo kunywa byoroheje. Ibyo kunywa byoroheje ubwo ni bimwe bidakomeye, na maji, na amata, ni icyayi, na amazi, nibyo byoroheje buriya kurusha igikoma. Igikoma ntabwo wakirekana, cyo wakinywa, ariko n'ibindi nabyo ukabinywa. Umuntu rero ukama, mbere y'uko ukama urabanza ukanywa kandi ukanywa bihagije. Ugomba kunywa cyane bihagije kugira ngo umashereka nyine abe agutembamo, niba ariko navuga aba hari ku buryo bworoshye, umubiri uyabona ku buryo bworoshye. Hanyuma ikindi wongeraho no kurya indyo yuzuye. Ugomba kurya indyo yuzuye kandi ukajya urya ugahaga kugira ngo amashereka yawe aba afite intungamubiri zuzuye. Nababwiye ko amashereka akorwa mu byo wariye, bityo rero ibyo uriye n'umwana wawe nibyo yonga. Kugira ngo rero abone amashereka meza nyine ahagije yujuje intungamubiri, nuko urya nawe ugahaga ukarya indyo yuzuye. Hanyuma rero hari efe cyangwa se ibyo ugomba kwitega cyangwa se side effect, ibintu biterwa n'uko umuntu akama cyangwa se ibyago bizanwa no gukama cyangwa ibintu umuntu agomba kwitega umuntu ukama akanonsa, ku mubyeyi bitera umunaniro. Bitera umunaniro ukabije kubera ko bituma umuntu nyine abahora ahora akeneye n'abana, ukeneye konsa kandi ugakenera no gukama. Ni nk'aho wonsa abana babiri kandi ari umwana umwe. Rero icyo gihe urumva ko bitera umunaniro ukabije. Ikindi bitera stress. Usanga umubyeyi nyine ari afite inshingano nyinshi, afite ibintu byinshi byo gutekerezaho, bikamutera stress. Bishobora gutuma wibagirwa, ugira utubazo two kwibagirwa, bishobora gutuma ugira akantu ko guhangayika. Ese umwana wanjye ameze ate? Ese ibintu nabikoze neza? Ese ntabwo nashyizemo ibyo ntagomba gukora? Ibyo byose bishobora gutuma uhangayika, ugasanga ugize ibibazo byo kwibagirwa bya hato na hato. Nibyo bigaragaza ko umuntu ahangayitse cyangwa se afite umunaniro ukabije. Ikindi bituma umuntu abyibuha. Umubyeyi wonsa akanakama arabyibuha, yiyongera mu biro. Ariko kubyibuha kwawe, njyewe ku muntu wonsa ntabwo kubyibuha ari ikibazo. Wabyibuha nta kibazo, n'uruhinja rwawe rukabyibuha rukanakura neza. Hanyuma igihe cyazagera ibyo iyo situasiyo yivuyemo, ukazagabanya ibiro, kuko kugabanya ibiro birashoboka kandi gukosora igwingira biragoye cyane ku mwana. Bityo rero ibyiza ni uko wowe wabyibuha, ariko umwana wawe akagira ubuzima bwiza. Gusa hari ababyeyi banga kubyibuha, bavuga ngo ntabwo nshaka kubyibuha, ariko kubyibuha mu mezi atandatu ntabwo ari ibintu bikabije, kandi ushobora no kubyibuha nta n'ikintu wakoze. Kuko n'abandi bantu barabyibuha, n'abantu batonsa barabyibuha, kandi nta kintu babikozemo. Wowe rero nkanzwe wowe waba uri kubyibuha, uri no kugaburira umwana wawe, ari mu rwego rwo kumwitaho. Ikikubyibushya ni iki? Ubyibushywa n'uko uba uri kunywa cyane no kurya cyane kugira ngo ubone amashereka. Muri makeya biba ari ingaruka zo kurya cyane kugira ngo amashereka aze, amashereka araboneka, n'ibiro byawe bikiyongera. Bityo rero ntuzagire ikibazo, njyewe rwose uzonse umwana unamukamire, nurangiza umwana yatangiye gufata imfashabere uzambwire mufashe kunanuka, wongere utakaze bya biro. Kandi niyo uretse nyine kuryagagura no kunywa cyane, bya biro bisubira ku murongo, ntibizaguhangayikishe. Rero akenshi usanga abantu bahangayikishwa n'umubyibuho ari uko abandi bantu baba bababwira ngo uko wabyibushye, ngo warabyibushye, mbega ukuntu usigaye ungana, bigatuma ugira nawe iyo complexe, ukumva ubangamiwe n'umubyibuho ndetse ugashaka no kureka
zimwe muri habits cyangwa se mu bintu byawe wakoraga warumenyereye, ariko nta muntu numwe uzi ikibyihishe inyuma uretse wowe. Ni wowe ubizi ko ikibyihishe inyuma ari uko uri konsa umwana ukanakama. Rero ibyo bintu wumve ko nta kintu bitwaye, ari ibintu uri gukorera umwana wawe, n'ibyo biro wiyongereye uzabigabanya igihe nikigera cyo kubigabanya, nta kibazo, ukagira ubuzima bwiza n'umwana wawe akagira ubuzima bwiza. Hanyuma rero ibijyanye n'isuku y'amabibero y'umwana, ubundi bibero ifite ibice bibiri by'ingenzi. Igice cya mbere ni n'agakombe, igice cya kabiri ni n'agatetini, kari akantu umwana yonka. Hariya rero kari agatetine karagoye kugasukura kubera ko ari gatoya kanegeranye, uba ugomba kukoza amashereka cyangwa se ibintu byagiyemo bigashiramo, ukabibona ko byashizemo, warangiza utwo tuntu twose, utwo dutetine ukadushyira mu gasafuriya, ukashyiramo amazi, ugatereka ku ziko, ukaducanira. Ubundi bibero nayo ukayogesha amazi meza n'isabune. Warangiza twa dutetine two ukaducanira kubera ko iyo hagiyemo mikrobe ziba zagumyemo, kandi umwana aba ari buhite azonka igihe agiye kunywa kuri bibero. Hanyuma iyo urangije kubikora urazumutsa. Zumutsa ushobora kuzubika ahantu hasukuye, amazi yari arimo yose yagiyemo yose agashiramo, noneho zikaba zumutse ku buryo uzazishyiramo amashereka nta mazi arimo. Ubwo ni bwo buryo bwo gusukura amabibero y'umwana. Hanyuma agakombe ko kari agakombe kubera ko gakoze muri plastiki, ubona ko agatetine gakoze muri kawucu. Iyo rero ushyize agakombe mu mazi ari kubira karashya. Bityo rero ibyiza ni ukukoza, ukakoza n'amazi meza n'isabune, warangiza ukakunyuguza neza ukakubika amazi agashiramo. Hanyuma udutetine two kubera ko dukoze muri kawucu ushobora kuduteka mu mazi ntitugire ikibazo. Hanyuma iyo zimaze kumuka neza bibero urazipfundikira kugira ngo he kugira umwanda ujyamo, ukazibika ahantu hazo. Ntabwo ari byiza ko uzibika mu bindi byombo muri rusange, ugomba kuba uzishyira ahantu hazo. Niba ari akabati zikaba zifite umwanya wazo zibikwamo, ntizivangwe n'ibindi bikoresho n'ibindi byombo byo mu rugo. Ikindi ni uko nta wundi muntu ugomba kugusukurira ibikoresho umwana wawe anywesha. Hari igihe uba ufite n'umuntu umurera, ariko ntabwo ari byiza kumuha inshingano zo koza utwo dukombe. Uzajye utwiyogereza, nubwo waba ufite umunaniro, nubwo waba ufite ibindi bintu ugiyemo, uzajye ushaka umwanya uhagije wo kutwoza, udusukure neza kugira ngo wizere isuku yatwo. Hanyuma mu bimenyetso by'uko umwana yonsa agahaga, kugira ngo uzamenye ko ya mashereka wasize amuhaza, ni uko umwana yiyongera mu biro. Icya kabiri, umwana wawe arituma neza, usanga yitumye cyangwa se niyo atakwituma arihagarika neza ku buryo yerimina, twita ko yerimina. Iyo rero umwana usanze pampa ye yumutse nta kintu cyagiyemo, umwana ntabwo aba yahaze. Ikindi nyine, umwana wahaze arasinzira, ntabwo ahora ari kurira. Iyo umwana ari kurira, ahora ari kurira, ntabwo ari uko aba arushya, ahubwo aba afite ikibazo. Ashobora kuba rero atahaze, ubigenzure. Kandi ashobora kudahaga amashereka ahari, ahubwo ari uko wamuhaye makeya, wenda yamaze ari muri bibero imwe, ntimumwongere ngo mumuhe ayandi. Kikaba atari ikibazo cy'uko umwana arushya, cyangwa se ari ikibazo cy'uko wenda amashereka wasize atamufitiye umumaro, ahubwo wenda ari uko yanyweye amashereka makeya kuyo yakumbaga kunywa kugira ngo ahage. Ibyo rero nibyo uzakurikirana, urebe niba anywa hanyuma akanasinzira, urebe niba yerimina muri yituma akananyara mu buryo bworoshye, hanyuma unarebe niba yiyongera mu biro. Mu kwezi kumwe uba ubimenye ko yiyongera cyangwa atiyongera, ukagira ikintu ubikoraho. Hanyuma rero ndumva ari ibintu navuga ku bijyanye no gukama amashereka no kuyabika, ariko
ufite inyunganizi, ufite ubuhamya, ufite n'igitekerezo cyangwa icyifuzo, wanyandikira muri comment. Comment zanyu ni ingenzi cyane, ziramfasha. Ufite n'ikibazo cy'umwihariko, wanyandikira kuri WhatsApp namba yanjye 0788 78 95 44. Hanyuma ukore share kuri iki kiganiro kigere kure, ukore subscribe niba utarayikora, kandi usige ukoze na like. Ndabashimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.